Bite se shahu Gasorobo? Ni byiza cyane rwose, Hitler. Sha, wakwise izina Gasorobo, byanjye byawe Gasorobo none. Ku izina ry'Imana, nawe wagushyize mu mateka akakwita Hitler ni umugabo. N'umugabo. Ntabwo woroshye. Uzi ko twakoranye rero, tugakorana iminsi, nzi ko ufite ubushobozi mu buryo twize. Cyane rwose. Ikintu kimwe ngiye kubwira hano, baranzogoroje imbwa yanjye Miru. Imbwa yawe nke? Miru. Uff. Barayitwaye. Barayimize. N'ibibwana byanjye. Hano haraje Umushinwa, sinakubwira, dore ko babesherwa ngo barya imbwa. Baratogosa rimwe bakanywa busosi. Wigeze ubiryaho? Aya, nabirya njye ndi Umunyarwanda rero. Utantera iseseme. Ahasigaye rero genda ushakire, nibuze nubabona, nubona umuntu nangwa uboneye Miru hanze, ukayizirika ukayizana. Ariko ku isezerano rimwe. None se bigende bite? Ku isezerano rimwe, nkuzanira abagutwaye iyo Miru yawe, nanjye umereza uburenganzira ideni ryanjye rikuvamo. Ideni ni ideni, musharame. Ideni ni ideni, ideni rizakokame uzarihore muzanyishyura, kugira ngo ubufasha nibwo ngufasha. Nzabe karambizi ku ideni. Ndashaka ko umfasha mu bufasha. Ok, reka nkwereke. Bo ndakugabanyiriza bitanu, 2500. Oya, aho waba urimo kunyica. Bitatu, urasigaramo bibiri. Oya, tekereza kuzana abantu babiri bose. Babiri. Wajya ugira impuhwe. Nuba kumwe ni 2500, undi 200. Voila. Ok, genda genda, ariko urankoze shaka kubana nawe ni nko kubana n'imbwa koko. Ushatse waguma hano ukajya umuka. Genda genda. None se Genda. ubwo ushaka kunsimbuza Genda Miru? ubanje, genda ushakire imbwa yanjye Miru, uyizane, uzane n'ibibwana byayo, c'est fini. Gusa wumve ko umemukiye. Nta kibazo, imbwa yanjye nayo ikundaga. Aha niba yitwaga Miro, nawe uzi uko witwaga. Ewana Gasorobo, nyaruka nyawe. Sawa sawa, Hitiresa. Sha, inyana y'imbwa ndiye n'amafaranga ngo irashaka Miru. Miru se ko nayikundaga, amafaranga nashakwa. Reka mwijya kure, dore mwambukira ahangaha, dore rwose nawe se ugira ngo ubundi. Ewana, karibu cyane. Kagure mwicare. Biva ko wowe uricara ku ntebe y'umuntu w'umubosi, wowe uricara abasubavaye. Ahangaha ni ba bandi nakubwiraga. Ni mwebwe ngo nguke? Ntabwo ari mwebwe ngo nguke? Niba atari mwebwe se muje kwenda hano ni iwanyu? Eh? Ubwo rero nabikubwiraga. Ah, nibo. Sawa, ubwo mbaye ngiye rwose. Ubise. Akira. Okay. Kabege Hitire. Ngo nibo ngo ni twebwe. Sawa, Ni murakoze. bande? Twebwe bose. Ni mwebwe, ni twebwe, ni mwebwe. Ubu se icyo ni Ikinyarwanda? Ni twebwe, ni mwebwe. Twebwe. Okay, rutwe bye waruri. Nari ndi muri ambutiyage. Ubona abantu babazanye ambuteyage. Nahuye na ambutiyage ikomeye kabisa. Ugira imodoka se? Ndayifite. Ariko icyo ugira ni telefone, nta modoka ugira. Nawe narayiguze abana. Ambuteyage se ugenda ubwera bwera mu nzira, uzi ko imodoka zitazakugonga? Umva rero, dore ba bagabo ngabo. Naba ngaba. Uzi ubazanye, arabanzaniye batazi ko baje hano. Ndababaza impamvu baje hano, ngo baje hano mweje hano se ni wanyu? None ngaba ndababaje, ni mwebwe, ni mwebwe, ni mwebwe. Twebwe bose. Ni twebwe, ubu rurimi. Nibo kabisa. Ni twebwe. Sasa nta kindi, reba kuri telefone. Ndayifite. Hamagara 112 sanduze. Yego. Ko muri kurebana, Miru yaragiye kera. Nibo nibwe ni twebwe, bavuze ngo nibwe, ni mbwebwe, ni mbwebwe. Birabasa. Imbwebwe, imbwebwe, ahubwo bari kuvuga ngo imbwebwe, ngo ni twebwe, imbwebwe. Birabasa rwose. Ni imbwebwe. Twebwe. Sinakubwiye ko ari imbwebwe? Sasa kora mitiyo, uzane mitiyo ebyiri nziza cyane. Ntabwo uzizi? Ndazizi. Umva ye, mitiyo ni mitiyo. Muryame hasi, ni mwebwe, muryame hasi. Turyame hasi. Igizaho intebe, muryame hasi, muryame hasi, babaze ni mitiyo mu telefone uko mushaka. Kureho intebe turyame hasi. Muryame hasi. Rutwe, zana mitiyo nziza. Nayizanye imiti rwose. Hano hari n'indi. Shyira hasi, muryamishe, muryamishe inda, muryamishe inda. Inda. Inda nyine. Izi metero ni izayo. Twakoze iki? Noneho rero ngiye kubwira, mpagurutse. Reka tubahe mitiyu, ntacyo. Bo, imbwa zira iraboneka, miru ntabwo iboneka. Miru se? Miru ntayo tuzi rwose. Bo, ninde uzi amasengesho? Amasengesho? Senga Dawe uri mu ijuru. Dawe uri mu ijuru. Ayo. Izina ry'Imana Data nta Mwana na Roho Mutagatifu, Dawe uri mu ijuru, mu ijuru wubawe no ku isi rwose. Izina ry'Imana. Imana yubawe kubera kurya imbwa yanjye miru. Imbwa yawe miru ntayo tuzi iyo We senga, mbwa. wowe ushobora Ntabwo azi gusenga. Senga neza, senga. Bismillah rahman rahim. Abuze Dawe uri mu ijuru.